Ndagusuje bwana nta muhanga Kasiyani nkwifurije amahoro ese urakomeye murakomeye bwana Aloyize Twimpunga nge ndaho ndakomeye ntibisanzwe meze neza nishimiye kuvugana nawe uyu mugoroba kugira ngo twungurane ibitekerezo rwose kuri radio Rumuri ku cyegeranyo kuri raporo imaze gusohoka mu kanya y'umuryango Reporters Sans Frontières mu kinyarwanda ngira ngo bavuga ko ari abanyamakuru batagira umupaka. Icyo cyegeranyo kikaba kigaragaye ndetse kivuga ku Rwanda, kivuga yuko u Rwanda mu rwego rwo kuniga itangazamakuru mu kuhohotera abanyamakuru ko ruri mu mwanya w'156 ku 180. Icyo cyegeranyo ni cy'uyu mwaka turi kurangiza wa 2018. Murumva rero bwana Kasiyani yuko u Rwanda rufite abantu bo kumurizo warwo 24 gusa mu bihugu 180. Ese umva nk'umuntu w'umunyamakuru wabaye muri kiriya gihugu wakoreye mu itangazamakuru ritandukanye, ese ubona iki cyegeranyo gihuje n'ukuri cyangwa hari igikabyo cyaba kirimo? Icyo cyegeranyo ahubwo jewe sinzi impamvu u Rwanda rutaba urwa nyuma, abo 20 sinzi kuntu ruba rwabaciyeho, ariko Reporters Sans Frontières ntako bitagize ngo ikusanya amakuru. Bari ubutegetsi bw'u Rwanda buzi guhisha ibibazo, ariko nibura Reporters Sans Frontières ubona ko igerageza. Hari ibinyamakuru byinshi cyane, hari amaradiyo menshi cyane n'amateleviziyo menshi cyane, ariko nyamara n'udukingirizo. Reporters Sans Frontières rero nibura yabashije kubona ko ibyo bintu ari udukingirizo, ariko ubundi nk'icyo arumbajije ngo mbese ngo ni uwo mwanya kuri njyewe nkurikije ubuzima abanyamakuru babamo, nkurikije uburyo itangazamakuru rikorwa mu Rwanda, uwo mwanya ubundi bakabaye bakagiye nibura inyuma y'abantu nibura nk'abane bonyine nibo bagaciyeho. Kuko wenda nanjye nakubwira kriteri ntakenderaho, wenda nabo nabona umwanya, ariko bura butegetsi bwaciye umugongo, bwaciye urutirigongo itangazamakuru kuva kera.
ku buryo rero ryagiye rigashegeshwa rwose rikaba ubu ngubu riri aho rimeze nk'igiti gihuha n'umuyaga, ku buryo urwo rutonde rwa Reporters sans frontières ntabwo rwantangaza. Ndumva aricyo nakubwira. Bwana Ntamuhanga Kasiyani, hari ikintu cyantangaje kuri uru rutonde, kuri iki cyegeranyo, aho mu nyandiko ivuga ku Rwanda nyine yakerekanaga, bavugaga ngo iyo nyandiko bayihaye umutwe ngo mu Rwanda abanyamakuru igitangazamakuru riranigwa ngo kandi rikiniga. Ese ibyo bintu ni ukuri? Itangazamakuru ryakwiniga ku bushake? Ndagira ngo bitwumvishe uvuye vuba. Ahubwo sinzi, ntabwo nge ndagisoma neza ngo wenda ngo ndebe icyo bagendeyeho, ariko ndaje nguha ingero nibura na 3 zerekana ko biniga, ziranigwa zarangiza bakiniga cyane. Ndaje nguha ingero 2 zifatika cyangwa 3. Buriya butegetsi bw'u Rwanda, FPR imaze kubona ko abanyarwanda hariho abashaka gukora ibintu bakurikije uko babyize cyangwa se bakurikije umutima wabo, umutima nama, yabonye ko ikinyoma cyayo itazabasha kugishyira ahagaragara, ihita ihimba ibintu byo gushyira ibintu byose mu mashyirahamwe no mu makoperative kugira ngo ibashe gukontorora abantu bake bake. Noneho ayo mashyirahamwe n'amakoperative ikagishyiramo abantu bayo bakaza kandi bakajya mu buyobozi no mu itangazamakuru. Rero nuko byatangiye, ubundi naho ngaho itangazamakuru mu Rwanda ryatangiye, nuko nguko FPR yaryinjiye tuba tukoze ishyirahamwe ryitwa ngo ni ishyirahamwe ry'abanyamakuru muri rusange, iryo twita ARG, Association Rwandaise de Journalistes. Iryo ngiryo rivuyeho haza irindi shyirahamwe ry'abanyarwandakazi bakora umwuga w'itangazamakuru, Arufema ariko na kera yahozeho. Noneho haza n'ihuriro ry'amaradiyo y'abaturage. Ibyo byose nyuma hazaho Rwanda Media Commission, ni komisiyo y'abanyamakuru bigenzura. Ibyo byose biza noneho munsi yabyo, hejuru yabyo FPR yari yarakubise Rwanda Media High Council. Icyo nicyo cyari kibikuriye ibyo byose. Noneho irabicagagura, umva ko yazanyemo ano mashyirahamwe menshi cyane. Noneho aya mashyirahamwe twajya gutora nko mu muryango w'abanyamakuru, hajya gutorwa abayobozi, ugasanga hajemo intambara, kwa kundi FPR imenyereye kuzana intambara mu amatora abantu bashyiramo abakandida bakabanga nta mpamvu zigaragara, yanatorwa bakanga ngo barashaka ko hatorwa umunyamakuru uturuka mu binyamakuru bya leta, utremanda umunyamakuru uba muri FPR. Kera rero byari biri muri Orenforo nyuma yaje kuba RBA, Rwanda Broadcast Agency. Ibyo birimo rero radio, televiziyo, New Times, Imvaho na Nouvelle Reve. Ayo mashyirahamwe yose bagashaka ko abayayobora bagomba ngo kuba bavuye ahangaha. Noneho uri kumva kuri uko gufata ayo mashyirahamwe, abayobozi bayo ugasanga na FPR, ubwo urumva automatically itangazamakuru rigiye kubakora. Icyo ni kimwe. Noneho kubera ko ya mashyirahamwe yakontrowe cyangwa se yinjiriwe n'ubuyobozi bwa FPR bunyuze muri abo bantu babo bwacengejemo, ya mashyirahamwe aho kugira ngo arengere inyungu z'abanyamakuru nk'uko biri mu nshingano z'abanyamakuru kugeza amakuru ku baturage no kubigisha, ahubwo noneho usanga ayo mashyirahamwe agira uruhare mu kurwanya itangazamakuru. Umunyamakuru yagira ikibazo, aho kugira ngo bamufashe ahubwo ugasanga nibo bamuzengereza. Aho ngaho hari ingero nyinshi cyane, wenda reka mpere kuri Radio Amazing Grace nakoragaho. Radio Amazing Grace kugira ngo ifungwe, abahagurutse ngo ifungwe ni ishyirahamwe ry'abagore bakora umwuga w'itangazamakuru
rifatanyije na komisiyo y'abagore. Urumva icyari urumva ishyirahamwe ry'abanyamakuru guhaguruka ngo rijye gusaba ko iradiyo ifungwa, ngo umupasiteri ngo yasebeje umugore. Abagore bari mu muryango w'itangazamakuru n'indi komisiyo ya leta y'abagore bajya ngo kurega radiyo bayisabira gufungwa. Noneho iradiyo igeze aho ngaho, ubwo bagiye kubisaba hehe? Bagiye kubisaba muri Rwanda Media Commission. Rwanda Media Commission ni ishyirahamwe ry'abanyamakuru bigenzura, yakagombye kuba iregera Radio Amazing Grace. Ahubwo noneho iyo Rwanda Media Commission yifatanyije na RURA bifunga Radio Amazing Grace. Wowe urumva icyo kintu ishyirahamwe ry'abanyamakuru bigenzura aho ryashyigikiye radio ngo ryerekane ko swati nibura rifite kugenekereza, none wenda ngo bapfe kurwariza wenda bati n'uburenganzira bwo kuvuga expression, uburenganzira bw'idini, ngo barebe se umuntu watanze ikiganiro niba ari umunyamakuru, niba ari umunyedini, ngo barebe muri editorial line umurongo radio igenderaho, ngo barebe ko ari umupasiteri urimo abwiriza, barebe Bibiliya. Reka da, ahubwo kubera ko ari abantu ba FPR bakurikiza ibyo FPR ishaka. Niba FPR ivuze ngo iyi radio iki kinyamakuru ntabwo ngishaka, ya association yazanye aya y'abanyamakuru za RG, Rwanda Media Commission, RFM zose, aho kugira ngo zikorere abanyamakuru ahubwo zirabanika. Kugira ngo udufashe kumva neza, ndagira ngo utubwire aho uburenganzira bw'ikinyamakuru, ubwigenge bwacyo buhurira n'iyi miryango yose iba iburi hejuru. Ese hari ubwo umurimo w'ibanze wo gutangira gushaka amakuru no kuyatangaza, hari ubwo izo nzego zigaragara mu murimo w'icyo kinyamakuru, cyangwa zigaragara nyuma ari uko icyo kinyamakuru cyarangije uwo murimo wacyo? Ubundi ndakubwira ngo izi nzego, aya mashyirahamwe araho yakabaye afite inshingano zo kurengera uburenganzira bw'umunyamakuru n'ubw'itangazamakuru. Ubundi niyo nshingano y'ibanze, ariko noneho ibyo bakora ni ikinyuranyo, ahubwo bakora kubangamira umunyamakuru n'itangazamakuru. Ubundi uburenganzira bw'umunyamakuru buhera kuri ikintu cy'ikinyamakuru kiba gifite icyo twita editorial line, umurongo ngenderwaho. Uwo murongo ngenderwaho w'iyo radio cyangwa icyo kinyamakuru ni ikintu cy'ingenzi cyane. Aya mashyirahamwe yakarebye kuko ese iyi radio cyangwa iki kinyamakuru kiratandukira gikurikije ibyo kiyemeje. Icyo ni kiba. Icya kabiri, abanyamakuru bagira icyo bita ethique, sindamenya mbyitangukira, ubunyamwuga bwabo, uburyo ki bakora umwuga wabo bakurikije amahame y'itangazamakuru nk'uko baryize. Yego. Ubu rero iyi miryango aho kugira ngo ifashe abanyamakuru kugira ethique, kubakebura, ahubwo imeze nk'ibacunga. Urabona nk'umwana mutoya, abana bafite imyaka 7-8 ukamucungisha undi. Niyo mpamvu nko mu ishuri mu wa mbere mu wa kabiri muri primaire, uyu umwe umugize chef de classe arabandika ngo ngwinururi, aba yumva agomba kubacunga, nta no kubabwira ati mureke dukore gute, ahubwo aravuga ati ndabandika. Ni ukuvuga ko binjira mu mikorere y'ikinyamakuru nyirizina. Aba bantu ikinyamakuru kirakora aho kugira ngo babafashe, ahubwo barabacunga cyane. Nibo bavuga nk'iyo ikinyamakuru cyakoze ibintu cyangwa se cyanditse, nibo benteribona ku nshuro ya mbere, bakaza kureba uko byagenze kandi baba banakurikirana. Noneho akenshi na kenshi baba bakorana n'inzego. Kiriya gihugu cyubatse cyane ku buryo inzego z'ubutasi zivanga ahantu hose. Ubwo rero ugasanga bacomekeranye aya mashyirahamwe, donko akabangamira kurusha, donko birutwa naho ataba ariho, kuko kubaho kwayo nibyo bibi byabyo, nibyo bituma ahubwo ibitangazamakuru n'abanyamakuru barushaho kugira ibibazo. Usibye se iyo nkuru ntabwo intangaza, kuko ibitangazamakuru bwabyo riranize. Noneho unyine wasanga nka Rufemu,
usanga nka Rwanda Media Commission bagiye gusabira umunyamakuru Asumani niyo nambaza ngo ni ikinyamakuru cye Radio Amazing Grace ngo ni ifungwe ngo icibwa amande, ikiganiro runaka kuri radio ni ngo ni gihagarare. Ibyo bigasabwa n'abantu b'abanyamakuru. None wajya kureba icyo kiganiro bahagaritse ugasanga ni ikiganiro kidafite aho kidateza ikibazo umuturage, ahubwo ni ikiganiro giteza ikibazo ubutegetsi buriho, kuko ubutegetsi akenshi na kenshi buba bufite ibintu bushaka guhisha, cyane cyane ibijyanye n'ibinyoma. Noneho ikiganiro nk'icyo gikangura abantu, ugasanga ubundi ukuntu babanza gukora, iyo umunyamakuru ari muzima akora afite imbaraga baramushimuta bakamujyana iyo babonye nta kuntu bamuzengereza ngo bamutere ubwoba ngo bamwice se ngo bamumahunga, bakoresha uburyo bwo kumudestabiliza, bakamuvana nko ku kinyamakuru yakoragaho bakamurokirita, bakaba bamujyana nko muri Orenforo, nko mu Mvaho Nshya, donc muri ibyo nyamakuru kugira ngo bamurangaze bashingiye nko ku mafaranga mu rwego rwo guca intege ikiganiro yakoze. Aho niho naringiye kugera, kuko nigeze kumva bavuga yuko ngo basanisha kuniga itangazamakuru n'amafaranga n'ubushobozi mu byerekeye umutungo w'ikinyamakuru. Wagira icyo bitubwiraho bwana Cassian Ntamuhanga? Urumva ukuntu buriya butegetsi nk'uko nyine bwabigenje no mu bindi bintu, bukora kuntu bwima amafaranga cyangwa se bwikubira amafaranga, ibintu byose bikagenda bibujyaho gusa ku nyungu zabo. Noneho ahangaha bakoze ikintu cyo kubaka amaradiyo, noneho radiyo z'igihugu, nigeze kukubwira ngo hariho ihuriro ry'amaradiyo y'abaturage. Amaradiyo y'abaturage mu Rwanda ni menshi, hari radiyo Izuba, hari radiyo Rusizi, radiyo Rubavu, RC Musanze, ni nyinshi. Ariko ayo maradiyo ashamikiye kuri radiyo Rwanda, usibye imwe yitwa Huguka ikora ibintu by'ubuhinzi cyane, iba i Muhanga. Izindi zose ni amashami ya radiyo Rwanda. Noneho amafaranga yamamaza ajya menshi, ajya muri radiyo Rwanda, andi akajya kuri televiziyo y'igihugu, andi akajya muri aya mashami ya radiyo y'abaturage. Noneho ugasanga amaradiyo yigenga, ibinyamakuru byigenga byamangaye, byavuze amapublicité, atari uko izi radiyo zibarusha audience, ahubwo ari politike y'igitugu ya buriya butegetsi igenda ikogurije abantu. Nyine kwa kundi nakubwiye ngo yamashyirahamwe ahantu, niba ari amashyirahamwe, niba ari uruganda, niba ari business runaka, hose FPR agenda igashyiramo abantu bayo. Noneho abantu bayo bajya gutanga amasoko, bajya gutanga amapublicité, bakajya gukorana na bagenzi babo bagiye gutereka muri aya maradiyo. Nuko radiyo yigenga, ikinyamakuru cyigenga kikabura amafaranga, ku buryo kibura ubushobozi rwose bwo guhemba abakozi cyangwa se abanyamakuru bagahembwa intica n'igize, ku buryo nyine hajeho no kubaho ikibazo abanyamakuru aho kugira ngo bajye bajya gushaka inkuru, bakajya ahubwo gushaka inkuru zigendanye izo bita Singiza News. Singiza News ni inkuru umuntu akora ashimagiza umuntu, kabone naho ishimagiza cyane cyane leta, kabone naho ibyo ikora ari ibintu byo bikuye amaso gusa, kugira ngo ashimishe uwo arimo kuyikorera, nibura abe yamuha babyitaga giti, ntabwo nzi niba bakibyita giti. Ibyo byose rero kugira ngo bigende gutyo, umunyamakuru yirwarize, guhembwa makeya, radiyo kubura ubushobozi. Hari na radiyo zafunze rwose n'amateleviziyo nka Royal TV, niruka zarafunze, niba zarongeye gufungura simbizi. Hari yitwa Kiss FM
nayo yigeze kugira ibibazo nk'ibyo ngibyo, irahagarara igihe runaka. Amaradiyo menshi cyane yagiye agira crise kubera iyo strategy yaburiye abategetsi bwo kuniga itangazamakuru ikoresheje amayeri yose, kugeza aho ubwo na nyine navuze Singiza News. Impamvu Singiza News yateye yari impamvu yuko abanyamakuru bari bamaze kubona ko leta ibamaze, abagerageza kuvuga ukuri, abagerageza gukora ibiganiro bisobanutse barahunze, ababo mu museso, ababo mu bugizi, abandi barishwe, ba John Williams bakirwa buri munsi ngaho. Ibibazo byateye abanyamakuru bavuga batashwe data, yaraganga gato akarinda uruguma, tuzajya twikorera Singiza News, ubundi se kindi zabibyara ikindi. Nkurikije iyo sura uduhaye yumvikana kandi igaragara ya Singiza News, urashaka kutubwira yuko ibinyamakuru biri mu Rwanda byose ubu ngubu bikora, kuko biragaragara ko ari byinshi. Ese ni ukuvuga ko byose byemeye kugurisha umutima wabyo kuri leta, bikaba nta kintu byakora ku itangazamakuru ryigenga, cyangwa se bishobora kunengaho leta? Bwana Kaziyani, wagira icyo bitubwiraho kuri abo bantu bagikora ubu ngubu? Yakumva abanyamakuru hariya mu gihugu barashobewe, nakubwira ngo bamanitse ibirwanisho kubera yuko hariya nawe urebye abanyamakuru bapfa kugerageza ni abanyamakuru b'Ijwi ry'Amerika. Nabo impamvu bagerageza nuko ni icyizere bifitiye, bumva iyi radiyo yabo kuba ifite kuntu nyine ari radiyo ifite ahuriye na Amerika, ibyo nibura bibongerera icyizere, noneho bikongera no ku mutima wabo, umuntu nyine aba yisanganiwe wenda utagira ubwoba cyane. Bari abanyamakuru b'Ijwi ry'Amerika baragerageza, abandi bageragezaga nka ba Mugabe n'uwitwa Gonzaga Muganwa, bajyaga bakora ibiganiro biri critique, abandi bose bagiye bacibwa intege. Ureba nka Mugabe aho bimugejeje, ngo yateye abakobwa inda, simbizi niba nta mitego irimo niba n'iki. Ubwo rero itangazamakuru mu Rwanda ryihitiyemo Singiza News. Hari radio na televiziyo One mu Rwanda zakundaga gukora amakuru donc y'abaturage, yo kwerekana ubuzima bubi bw'abaturage, ariko nabo baragenda umukuru wayo Kensi nyine bakagenda bagakora akagambane iwe, bakamukebura nubwo abikora akapfa kugerageza wenda indi version. Nyine urebye nk'amakuru kuri televiziyo One ukareba n'amakuru kuri televiziyo y'u Rwanda, wagira ngo ni ibihugu bibiri bitandukanye, kuko imwe ibirimo kuzana imiturirwa, abandi banyamakuru bagiye kuri tele bakaba bari mu tururi mu bibazo by'abaturage, ukagira ngo ni ibihugu bibiri bitandukanye. Itangazamakuru rero nyine ntikabura kuki bitabagiraho ingaruka, nka Radio One na TV One, kuki byo bo bitabagiraho ingaruka kuko banga gusingiza ubutegetsi? Barasingi, ntabwo mvuze ngo ntibasingiza, ahubwo icyo mvuga nibura ndakubwiye ngo nyine kazamo nibura televiziyo One na Radio One, nibura nakubwira ngo ipfa gukora udukuru nibura dutandukanye, nibura wenda nka 20%. Ntabwo mvuze ngo TV One na Radio One ngo ni televiziyo nta kibazo. Reka no kugerageza nyine, ahubwo bitanga ishusho ko igihugu cy'u Rwanda kibonye ubwigenge, kibonye imikorere myiza, hashobora kuboneka abantu bakora ibintu uko babyize. Watubwiye ko nibyo koko nk'Ijwi ry'Amerika rifite abanyamakuru batara amakuru bakagerageza ngira ngo ese buriya izi nzego z'itangazamakuru zo ntabwo zireba abanyamakuru b'Ijwi ry'Amerika? Noneho bifatanye n'ikindi kibazo cy'ukuntu naraye numvise mu munyamakuru
bwana Mutijima w'ijwi rya Amerika yagiye gutara amakuru hariya kuri za modoka zatwitswe n'abantu bakoze ibitero hariya mu ishyamba rya Nyungwe. Noneho executive abategetsi b'ibanze ndetse n'abaturage banga kugira icyo bamutangariza. Ndetse ikintu cyatangaje ni interuro umuyobozi yamubwiye, amubwira ati nukomeza gushakisha ayo makuru ati bizakugiraho ingaruka. Ngira ngo nabo ntabwo borohewe nubwo baba bahagarariwe n'igihugu gikomeye nka Amerika. Mu Rwanda nicyo nkubwira, mu Rwanda abanyamakuru ubundi igihugu kigihagaze kikiri igihugu, abanyamakuru bari abantu bubahwa, nyine nk'uko mwarimu yari umuntu wubahagwa, n'abihaye Imana ari abantu bubahagwa. Ariko noneho buriya butegetsi bwo bwakoresheje uko bushoboye abantu butuma basuzugurwa. Noneho tugeze noneho ku bijyanye n'itangazamakuru, ubwo ubutegetsi bwatiye ubwoba abaturage ku buryo kugira ngo umuturage azaguhijwe arabanza agakebaguza, akareba haruguru, akareba hepfo, yabona nta muntu umureba akavuga ati, akaba yaguye inkuru akavuga ati wowe kabyara we ntumvuge, umpindurira amajwi n'ibiki byose. Naho ibintu byo guhisha amakuru ni ibintu bura ubutegetsi bwakizemo ingufu, bushyiraho abantu ngo batange amakuru ku buryo bashobora kuguhererekanya kuva hasi ukarinda ugera hejuru wabuze uwo waka amakuru. Wagera ahantu bakavuga ngo kandi umuntu inkuru imubereye imbere ngo ntabwo ari njyewe ngo ugomba gutanga amakuru kandi ari we wari uhari. Ibyo rero ni ibintu byo guhisha amakuru bura butegetsi bwadukanye bishingiye byose ku iterabwoba. Naho Temistokle Mutijima urabona nyine ni nka byo Reporters sans frontières iheraho. Urumva urabwira umuntu w'umunyamakuru ngo nukomeza ngo gukurikirana aya makuru ngo bizagukoraho. Uri kunyumvira ibintu kuna ari amahano, ibintu biba hariya nta wabivuga ngo birangize. Ibyo rero ni ibintu byubakiye ku iterabwoba, byubakiye ku buryo igihugu cyahisemo systeme y'igitugu, nta kundi byagenda. Akabivuyeho nibwo igihugu cyahagarara, umuntu akavuga ngo agiye kubaka inzego zikora kinyamwuga. Ibintu nk'ibyo bigeze mu nkiko, ubundi inkiko zibikoraho iki ko numva biteye ubwoba? Asako umirora gwese inkiko yakubwiye ngo abantu bose bakoraga imirimo bakurikije uko bayize. Kubera ubutegetsi bw'igitugu inzego zose bwazikize munsi y'ibirenge byaje. Inkiko se ubwo inkiko uko zireba idosiye zikayireba uwayizihaye, zikumva ibyo umugenzacyaha yakoze, ibyo yanditse n'impamvu yabyanditse, akaba ari byo baha agaciro. Wowe uravuga ngo ubucamanza hariya bwirwa bujya gushakisha ibintu ngo bukuri ibintu bikurikije amategeko. Iyo ugezeyo nyine birarangira. Urabona nk'abari abadamu Nkusi Agnes na Saidati Mukakibibi bamaze imyaka 4 muri gereza. Twebwe rwose ho ikibazo cyacu bakoze uko bashoboye bagitandukanya n'itangazamakuru, basisibiranya abanyamakuru, bareba rwose kuntu babitandukanya te kugira ngo bitagira aho bihurira, wenda ngo byabasiga gasura keza. Nuko igihugu cy'u Rwanda ni igihugu gikoze, gifite inzego zubakiye ku kinyoma kandi zikora uko zishoboye zigasigasira icyo kinyoma, zihora zikanuye ngo ikinyoma cyazo kitajya hagaragara. Nta rwego rero rushobora gutuma ibyo bintu bijya hagaragara, kuva mu mashyirahamwe y'abanyamakuru kugeza mu nzego z'ubutegetsi no mu z'ubucamanza, yemwe no mu z'uburenganzira bwa muntu nka komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Reka da, nta na kimwe ikigerageza ni Reporters sans frontières n'izi za Freedom House n'indi miryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bw'itangazamakuru. Naho twebwe reka da, nta kintu washakira mu Rwanda, kujya kugishakira muri FPR wakibura, ubwo nyine nta kundi. Muri iki cyegeranyo no mu nyandiko ikigaragaza bakomoje no ku bintu ngo jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 nayo ngo ni inkoni kubitishwa mu gihe
runaka mu byerekeranye no kuniga itangazamakuru. Nkaba nzi yuko ibyo nabibonye bihita binyibutsa ifungwa ryawe ndetse n'ibiganiro mwakoraga uri kumwe na Kizito Mihigo n'umuhanzi Kizito Mihigo. Ese koko iyi nkoni irakubitishwa ku buryo bugaragara mu gihugu bwana Kasiyani? Ubwo urabona wenda reka mpere hejuru ndagaruka inyuma gatoya. Mu gihe cy'icyunamo mu rwego niho natwe twari nkanjye nari manager unari umuyobozi wa radio bahamagara. Hari igihe bajya kubona akabona leta ifatanyije wenda nayibuka n'indi miryango ifite ihurira n'inyungu z'abacitse ku icumu cyane cyane, ariko ari leta ibifitemo akaboko kugira ngo nyine ikomeze yubaka iterabwoba. Ugasanga bahamagaye ba chief editor abanditsi bakuru b'amaradiyo, noneho cyangwa se bagahamagara abayobozi. Noneho rero buri radiyo buriya ugiye mu cyunamo ukinjira muri studio hato kugira ngo umunyamakuru adakora ikosa, wasangaga bamanajya banditse amatangazo manini cyane bakayashyira nk'imbere ya computer imbere rwose, ku buryo umunyamakuru aricara akaba ari byo bintu arabarebaho mbere, akavuga ati witondere amagambo aya naya, akaba nanditse imvugo zimeze gutya na gutya, atumenye ko iki gihe turimo ari ukugendera ku magi ntuyamenye. Utekereza nawe kugendera ku magi ntuyamene, uri umunyamakuru, amakazi kawe ari ukuvuga ibyabaye, ari ukuvuga ibyabaye kera, ibiriho kuba, ibyakabaye. Noneho ugasanga leta inyuze mu bayobozi b'ibitangazamakuru yabogurije ngo bagende babwire abanyamakuru ubu ngubu tugiye kugendera ku magi ntituyamenye, kugira ngo gusa hatagira umuntu uvuga ibintu kabone. Nk'ubu ni urugero nabonye umwanditsi yanditse inkuru muri The Rwanda yerekana imibare y'abantu bazize jenoside bari mu nzibutso nk'uko bigaragazwa na CNRG, komisiyo y'igihugu ishinzwe gukumira jenoside. Noneho yerekana n'indi mibare y'abatutsi bapfuye nk'uko biri muri archive cyangwa se mu bubiko bwa Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Minaloc. Noneho iyo mibare irarutanwa cyane, abari mu nzibutso barakabakaba bageze kuri miliyoni 2, mu gihe abanditse muri Minisiteri muri Minaloc bari muri miliyoni 1 n'abandi bantu bakiye. Ubwo rero nk'umunyamakuru washobora kuvuga ati urubwibutso rwa Kigali rurimo abantu aha ko tureba imibare y'abantu Minaloc ifite n'abantu CNRG ifite ko barutanwa cyane, harimo difference y'abantu bagera kuri miliyoni 1.1. Abo bandi miliyoni 1.1 bavuye hehe? Ubwo ngubwo wararupfuye. Urabona nibyo iriya ni told story yakoze ibintu ngibyo. Ubutegetsi rero bukora uko bushoboye kugira ngo atagira umuntu uvuga kuri jenoside, ngavuge ku mibare y'abapfuye, avuge ku babishe, avuge ku buryo ki baburanishijwe, ikora uko ishoboye ibyo bintu ikabikumira. Ubutegetsi bukora uko bushoboye bugakumira ko umuntu ashobora kuvuguruza imibare butanga ijyanye ngo n'ubwe n'ubwiyunge n'ibiki byose. Donc kubera ubutegetsi ari ubutegetsi bw'igitugu bukabije cyane bwatumye n'ubushobozi bw'abanyamakuru, urabona abanyamakuru bavamo ibyiciro byinshi, abanyamakuru bacukumbura inkuru, investigative journalist,
hariya ntushobora kubabona kuko ujya kuyirangiza bakwishe. Ubwo rero rwose jenoside mu Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane, nyine ni inkoni ikubitishwa abantu bose, si n'abanyamakuru gusa, uzi ko n'abapasiteri n'abapadiri nabo ibacogoza rwose. Buriya ari abapasiteri n'abapadiri, cyane abapasiteri bagiye bamburwa amadini yabo, insengero zabo, babakangishije jenoside, swate bakirukanka cyangwa bakegura cyangwa se bagafunga. Jenoside rero ntabwo ubutegetsi buyikubitisha mu itangazamakuru gusa, wikubitisha ahantu hose, no mu bacuruzi barakubwira buti wowe nawe nabwo ntabwo uri mwene kanaka gute, turagusaba ugomba kujya utanga miliyoni 7, cyangwa se habaho nka Rwanda Day ukabona umuntu araje ngo ngaje kwaka inkunga, perezida yaba agiye gusura ahantu ukabona umuntu araje atizana ibi nta kindi yitwaje gusa koko swat ufite ahuriye n'ubutegetsi bwo kwa Habyarimana, swat bantu bo muri famille yanyu wenda bagize urane muri jenoside ni inkoni n'ikibando gikubita ahantu hose, ntabwo ari mw'itangazamakuru gusa. Akabazo k'amatsiko tugenda tujya ku musozo w'iki kiganiro cyiza uduhaye, tukivuga kuri jenoside, numvise yuko ngo bagenda ari izi nzego z'itangazamakuru cyangwa se n'inzego z'ubuyobozi ngo zigera mu bitangazamakuru bikoresha amajwi bikavuga n'indirimbo zitagomba kuririmbwa na gahunda z'indirimbo zigomba gukoreshwa, icyo gitutu ngo bakagishyirwaho. Ese nibyo ko nawe ari ibyo tangazamakuru wakoragamo? Hari abanyamakuru babiri, umunyamakuru wa radiyo Huguka n'undi munyamakuru wa radiyo Ishingiro, bagize ibibazo nk'ibyo, ndetse n'abanyamakuru ba Sarusi yemwe ngo bagize ibibazo nk'ibyo byo gukoresha indirimbo ngo zitemewe mu gihe cy'icyunamo. Ni itegeko rero rwose mu gihe cy'icyunamo abatekinisiye abo bita abagenzuzi ba porogaramu n'abakora kuri tekiniki baba bafite akazi kanini cyane ku bijyanye no kureba umuziki. Ntabwo rero ari inkuru y'imbarirano, nibyo rwose. Indirimbo si ukurindira ngo ubutegetsi ngo buri buze ngo buraza ngo bukubwire ngo shyiramo iyi ndirimbo, ngo shyiramo ngwino urare cyangwa se ngo shyiramo iyi n'iyi, oya. Ahubwo wowe nyine ni nk'uko umuntu yahagarara hariya agahekenya amenyo, akakureba agahekenya amenyo, ubwo uribwiriza agiye, ubwo umenya igikurikiyeho, ntabwo ari ngombwa ngo yirirwa avuga. Ibyo rero by'indirimbo byafunze cyangwa se byakize abanyamakuru nk'uko bakubwiye, bo kuri radiyo Sarusi byabayeho, kuri radiyo Huguka byabayeho, no kuri radiyo Ishingiro y'Igicumbi. Rero ni ibintu bisa ubwo niko bimeze. Ndagushimiye bwana Ntamuhanga Kasiyani kuri iyo sura, kuri iyo shusho udukoreye yitotezwa, inigwa ni ukwiniga kwitangazamakuru mu Rwanda, bishimangiye ibyo iki cyegeranyo cy'umuryango w'abanyamakuru batagira umupaka umaze kugaragaza kuri uyu mwaka wa 2018. Nibutse abatwumvaga rero yuko uri umunyamakuru utamaze igihe hanze, kandi yuko nawe watotejwe kugeza ubwo wagiye ndetse no mu munyururu kubera ibitekerezo byawe n'itangazamakuru wakoraga, bitari uko wakoraga ibintu cyangwa se watangazaga ibintu bitoteza leta cyangwa se binenga, ahubwo ko washakaga ibitekerezo byunga abantu, akaba muri byo ari byo wazize, ukaba ubungubu waracitse umunyururu, ukaba uri mu bihugu by'amahanga. Ndagushimira bwana Ntamuhanga Kasiyani kubanye natwe
kandi twizera yuko mu gihe tuzaba tuganira ku itangazamakuru uzajya uduha ku rumuri ufite kuba warabikozemo kandi uzi ibirikorerwamo. Urakoze cyane kandi mwifuje umugoroba mwiza. namwe murakoze cyane, mugira ibihe byiza. Yeah.